coach gari ra kigari vase na gari yiye mubimenye neza nangira kumiranga nkware kukuntu showbiz mu Rwanda nga yababaye narakinze imana burukuna bigenza ashaka team ajya makandari kuri televiziyo RB imuhama faranga renze man uyu Lucky abonye ko bidashoboka man yaragiye yitwanga muri team ya Bruce Melody kuko araje mu mukiri nyine coach gari niba mbeshye mu Rwanda nga ninde muntu watangiye akavuga ibintu bya team hanga mu Rwanda atari rakinze imana Rakinze imana ibi bintu byo kuvuga ngamafaranga yinda ninda mu byo bageze mu Rwanda bamushyize muri team ya coach gari cyabamuturumbuyemo ibaza ariko kugeza ahantu umuntu urumva nka muyoboke yemeraga ko rikosa rikomeye cyane akavuga ngo arashaka kugira ngo nawe coach gari mukandire kandi ari umukire umuntu yifasha arandika ngo bagira ngo ni urukundo rero ngo kagire nyoko na batina nyoko ageza ate ati na nyoko arasatuye eh noreka twibaze ubu ngubu kwa rwavuga ngo tsweza abantu banyina ngo ba mama urumva umukiri wumuka ngo badufashe badufunge muri kudusubira ko dufungwa n'abanyamakuru mwita kare abanyamakuru bakuru ubwabo bitewe n'akanyenyeri kamwe karavuza ubuhanga mu Rwanda nabwiye ko muzajya kubona mbona abantu marateranye ibyo mutazo bivuye none akakanya uwo bita ngo rakinze imana amakuru atangiye gusohoka avuga yuko ngo bamuturumbuye ku kinyamakuru yavuna icyo gihe cyose bikarangira showbiz igiye kumupfaruza muhire nema muri kukubwira ngo iyi showbiz mu Rwanda ngo uri kubona imeze gutya nta busobanuro ifite rakinze imana uyu nguri kuvuga nibashaka ibamwirukane ariko ngiye ikintu bavuga ni kimwe mbere ko mujya kumwirukana rakinze imana Yes, rekoro y'ambasuzi za bifuriza gukomeza kugwa neza mu muri mudukurikiranye umunsi ku munsi abwira ngo mukomeze kugubwa neza ndetse Imana ikomeze ibagure mu byo mukora byose kubera ko ariyo mugenga wa byose yitwa muri Jason ngiko mukomeje kujya mubana mu bigano bitandukanye tubageza ariko no kuri Maisha Entertainment babwira ngo mukomeze mukore subscribe mu menshi kugira ngo twagure umuryango mone wa kugira ngo mbabwire yuko uyu munsi twagarukanye na producer Mike Mob kavukire Nyamirambo aho yaduteguriye icyo nakwita ngo ni cyandikwa araza gutugezaho kavuki ngo uhaye ikaze mu biganiro byacu ngiye neza mwana ngiye neza thanks abantu mwese munkurikirana urumva ndagira ngo nshimire abantu bose mwana bakomera kugenda bandwanaho bandeba bangarukira bavuga ati ibintu bavuze byarabaye kandi ibintu bavugaga byarukuri koko kuko ibintu byinshi nagiye breakdowninga urumva bishira hanze kakora break news ibyo bintu bamwe mu buri babikora bakabijya inyuma bakabiceceka ubu ni gwenda bagenda babona byanyu ko bimwegenda bibona naka kanya muhi ejo nago ara kwivuganye ntubera kwivuganye none se hari umuntu udakubitwa nyine oya hama hamwe nkubwire nyine iyo ugenda naba niga ibirayi by'ibibore urumva iyo uri kumwe nabyo nta gushyira mu bindi birayi bro niba nkubwira ngo niga zangiritse mu mutwe n'abantu bafite ibibazo mu mutwe byabo bareke basaro kwabo we nta guri muganga nta afite na mento iri none ko wari wandaburije uri kundeba oya na njye no nkubwiza ukuri man ntago ndi kugura gusa arutangiye kwishyura ntago ndi kure ngeze ni DJ dishuti yawe DJ dishuti yagiye kwishyura y'urupango nge nari magazi imbere turi kunda ndavuga nge ndavuga muri ndavuga nti iyo mikino sinya nyikina mahani iyo ni mikino y'abaniga bahaze rumba batembereye nyine iyo mikino ni bro man you pay attention you better eh uzabaze nge nta mikino nge nyira mahani ko nge na click yange bara hanze ku muhandera nimba comotse buriya sinakurabuye ngiye kwinda abahungu hararugo none muri Nyamirambo kamera uwa wikoze hago tanije abahungu oya nago no ase siya mpamvu ndanga ndashaka kugira amazi shimire nyina abantu bose bagenda bandwanaho ngomba babona ko ibyo nagiye mvuga bigenda bisohora unashimira abantu banje sha abantu bo barambira ko buraza kundeba muri uku kwezi ku kwezi twamaze gutoramo umukuru w'igihugu eh uzi uko se tagize kano kano kuruto kirwiwe ntago ndi kumwe nawe ngewe ibi tubikorera igihugu tubikorera twebwe bwacu
urumva nubutarabikoze ku bwawe gufite wabikoreye watoya hakwiye eh nubutaratoya hakwiye sinyo nabwiraga ibintu byirwa binzara amagambo vuzatorande guzatorande nyine wona twenda muzi nigeze nkoze watoye wowe twagiye turiza nanze nansi turamushuhuje hari hose ase kumusuza ufite ikibazo nukuri ngerana gusanga hari abantu urumva turadufitanye ubushuti ariko ntazi ko duhuza mu cimwe na bimwe urumva iyo umuntu ukora ikigana akakira akakitaho akumva agahinda kawe kandi uvuga akabyumva uwo umuntu ari inshuti yawe njye ko bangurukanye ariko nyine ikigaragara cyo witere wose rikavukire wowe ntabwo uri kavukire reka nizamukire mwese mumaze iminsi imana urasaga zose zizamuka mbere yuko tugenda tuzamuka kuri ibi bintu ndetse njya kuri topic yanjye aho naje kubwira abantu bandi b'amadeni ugasanga ariko abo bantu akubwiye ntabwo urame igisobanuro cy'ibyo nakubwiraga ndongera ngaruke kuri ijambo nikubwire ngo uwo muntu ngiye kuvuga nkongera nkamwandikaho nkamugaruka nanone mani wihangane si uko nkwanga ahubwo ni uko ngewe mbizi neza yuko buri muntu wese akura afite aho avuye afite aho yaraturutse mani raki nzeyimana raki nzeyimana i repeat again raki nzeyimana warasebye yasebye ati ngiye dore ngibahangaha mani raki warasebye uri umuntu uzwiho kuwora okay reka basi dutangire hasi sibyo nkwereke ukuntu abantu usanga nyine umuntu agenda akangana gakondo y'iwabo nyine wa muco wa bamutoje wa muco yakuranye yigishije bari umunabi nyine abantu bose bagari kumwe bigishaga nyine babanaga bari kumwe bakora ibintu sibyo nyine aragenda akawurenga bite n'icyo bita ngo okay reka tutangire mbe kuvuga ibintu kamaze ngumvishijwe ahangaha ibi ngibi byabigano byawe kwa kuntu njye mfata amasound urumva nkakora amasound urumva ndi gukatira abantu hanga kuri Instagram abantu munkurikirana kuri Mike Mob Official murabizi ibintu ibi nabyikijeho mugira ngo ndabeshye umva hano hantu ni akavuke Nyamirambo producer Mike Mob bantu ubutumwa reka mugire no muntu bita ngo Lucky Nzeyimana ese igitekerezo cyo kugira ngo uzane umuntu nka Prophet Joshua muri Versus Prophet Joshua si murwanyije ese nuko ubona afite idea cyase afite IQ iri hejuru cyane urya kugandiza abantu bagafashwa cyangwa reka twibaze imana z'abahanzi mu gihugu hanga zamaze gushira sibyo kubera yuko ibyo dukora bizagenda bituma tuvuga nyine bizagenda bitugaragaza urwego duhagazeho sibyo mora nkubwira ngo dushaka iterambere iri ryo terambere ryo kuzana uyu nguyu ni ngewe wari urimo uravuga ndi kubwira raki ibi bintu maze igihe kirekire mbi postings hashize kingana ikintu ubyibuka JDS kwa turi ku cyo gihe na indi home mugende murebe ibi bintu igihe nabivugiye mani hashize igihe kirekire byahata mvuga ibi bintu ndi kubwira raki ibi bintu ntago ari neza muri kudukora urubyiruko ibi bintu muri kutwanga turi urubyiruko mwakuze twe muri bakuru bacu turi bari umuntu abanyu mudukora ibintu mwaka dukinira indirimbo zacu mwanga kugira ngo mufate icyo bita ngo umuziki nyarwanda mukorera nkuko bikwiye ahubwo mugashakuza icyo bita gakondo zanyu ibintu mwakuriyemo ukuntu bababaje niba muzi neza abantu bose bakoze itangazamakuru rya kera cyase mu myaka nk'itanu itambutse urumva bro byari bigoranye ndabivuga ibi ngibi bitewe nuko ufite agahinda raki ntabwo akwiye kuba ari kuvuga mwibi bintu dore akazi k'iwabo ndi kukareba hepfo eh akazi k'iwabo yabagamo ntahangaze kuri kafe se abantu mutazi raki neza reka mbanze mbabwire sibyo uyu nguyu amazina ye n'ubundi ni raki Nzeyimana uyu ni umuyisilamu sibyo kugira ngo ajye gukora radiyo kugira ngo ajye gukora kuri radiyo imeze kuriya simvuze izindi kope yagiye akina n'andi masitidiyo mu handi masitidiyo hari amaradiyo bagiye bakoramo kuko nureba neza urasanga ku ikayi yanjye urumva raki Nzeyimana ni umuntu urumva wakoze ku binyamakuru bikomeye aha ngaha mu rwanda yakoze ku isango igihe umuntu nka Emirene na ba Filipita bakoraga hari ahantu ariko yari afite show yiwe nawe urumva uri kunyumva mani ndi gukumva neza wumva ukuntu nyine icyo bita fondasiyo yangiritse guhera ku munyamakuru wa mbere kujya ku wa nyuma maniga reka Nzeyimana nawe ari kumwe n'ikiriki y'abantu ushyiraho ba jarasi bari abakozi reka mvuge jarasi wenda ariko ni umuntu wa Filipita cyane nawe reka mbivuge gutyo sibyo ni abantu bagendanaga mu kizuru kimwe kuko urabizi ko Filipita na Jarasi byari ikizuru mu gihe igihe navugaga suzi ko nabikubwiye ukuntu buriya Emirene yaje akuramo Jarasi
yese bamuturumbura eh ye uri yaramuturumbuye akora ko karakazi irene yaje akora ntago karake buri ni jaraza wagawice yari iteretse birangira muturumbuye cyase yari yabaye ngo numufotografe noneho nta kirega man hitravuna ndikubwira fondation hera kuri jaraza jaraza yunguyu uramusanga mu kizuru cy'abantu bagiye mu birego by'umuniga bafunze ntago bari barimo bikarangira yijandura akavamo Ase vuga niyo ndo kubeshya ibintu. Ya ndivuga niyo. Wowe uri umuntu wakoze showbiz kuva nakiyo urabizi neza. Mukaba muvuga ngo ngamakuru ngo mafite mbona kwe ndeka mbikubwire ngiye mane ngiyewe ibi ngi buvuga nge nari impari bimba ndi muri showbiz ndi kwirehe. Nese mba ndi muri showbiz man. Nge nuko kwimana. I showbiz imaze mije sinzi mpamvu ngiyewe mbura amaboko y'abantu bansa potinga bumva ibintu mvuga ko ari ukuri. Kandi ari ukuri tubyumva. Ni ukuri uyu rakenza imana ntagakwiye kuri mwibintu. None kiri kikubwira ko ibintu bibi nako bidafite man reba generations hera kuri DJ Adams sibyo nyine ugiye kuri ba Lisud nta bantu bavuga neza nta muntu avuga neza abantu muri showbiz urumva aba manager bari bari mu icyo gihe urebe uhere kuri Kabanda na Jado urumva ugera ku nguyu bitango urumva ngo muyoboke ngo uvuge ngo uhe byose ninjye mu birenye nkaza mu miriro yiwe urumva yikuntu bagenda bakora ibintu ku ruhande mwe mutagenda muzi nde imana ibi bintu byatuma hano bavuma umufungo hanga ngo babonye ngo ngiki ngo kojwe oya reka mbikubwira ibi ntago bikwiye muhi naye bakwikeje ko ndirimbo irandirimbo bakuvuze ugatura mu irandirimbo zakura amateka urumva uyu ngura kinzeye imana ni umuntu akoze kuri radio akora kuri televiziyo iremigo remigo tv suizi ndayizi abona transferi urumva imujyana kuri RBA kuri cope nabwo y'umuntu wamukiniye urumva ageze yitwara neza birakunda nk'umwana wese w'inyamirambo gukora kino w'inyamirambo murabizi hano kuri cafe urumva nta bintu by'imikino umufungara w'ukegeta umwana w'umuyovu ni umwana w'umuyovu nawe uranga kawari ngiye bigeze ku kurya nyine ngo ibintu by'amasinga ntago ari ibintu bye yinywera ikawa agatevera agakawa kandi ibintu byiza nyine bikaranga nyine batubona nk'aba turi abantu bakanda tutari babi urumva kuva icyo gihe cyose raka ari kwihiringa akora mu kizuru cy'abo bantu abenshi mu banyamakuru banakoraga ubuntu bagakora abwira ngo tugoye radio ishakira amafaranga yego n'abafilipi turabizi ko ibintu babikoraga abahanzi babaturumbura amanywa nijoro uzibaze rero ngo rakinze imana zabona abandi bantu bari kumwe barakize sibwo agiye koroka abona DJ Adams atangiye kwipanga akazi ku binyamakuru ngo agiye kwa muzose ngo agiye kuvuga amagambo ngo agiye kuvuga ngo ukuntu ngo abantu ngo bagiye baza ngo ari kumwe ngo nambata ngo abantu barakora ibitaramo ako mbata akora iki niba ari umu DJ niba hosting ibitaramo ni inshuti ya Kamaro baragarutse kuri Kamaro Kamaro afite ikibazo mu mutwe kiki se kandi ura muri ga ntago ari serious kandi Kamara bari serious ntago ari serious never man no you're serious nafata umuntu kamwandagaza kunyungu zawe ugashaka guhara bikabanga uturetse kubeshya amagambo avuze ko buri kanda buri nguni nge uya nacecike ibyo bintu nta wundi muntu wajya kuri kamera ngavuga ibyo bintu urumva yagiye afata yacu tiwe yiri guhosting abantu uvuga amagambo nabi bari mu kizuru cya Coach Gael baragenda bose baricara bafata abantu nka buri nguni n'aba buri kanu babavuga amagambo atari meza bavuga ukuntu bashaka kugira ngo bagaragaze nk'abantu b'ibinyangarwanda urumva mwe mujya mureba ibintu aha ngange ndavuze nka kavukire ni mujya mubona barimo bahondagura abantu ntabwo ngiye meze nk'abantu babona abantu bari kubanigagura ngo nceceke urumva Kamaro uyu nguyu mu mwitondere neza niba barimo bavuga ngo fataga amafoto abantu ngo uri kuzenguruka amafoto nawe inkuru yawe yuko abonye iyo kamera tuzabivuga yewe urakeka nayize wanyibaguha amafaranga bakigendera ugasigara aha ngaha wandagaye cya uri intungane kama yego ye Kamaro we Kamaro wacu w'abanyarwanda wafata amafoto y'abantu ngo ba Medina badebene bo barya ngo barimo bararya amashungu barimo barakora ibiki ntago wasenya gase warubakaga buri we n'ibibazo mujya gufata amakuru ngenda bivuze neza abantu barimo bararengera mana mujye mutitangaza no kubyara baby face man mfana mujye bira sindi no kureve kuvuga kamara sindi kureve kuvuga kamara baby face urumva a baby face man urebe iyo generation y'abantu bose ba kejone bari abantu bakoze showbiz na muhiru urimo biragenda bikagaruka ku itangazamakuru ryose riri kijya kaka hase na bintu byose bavuga utangarukaho ne kugaruka hose nago uri mwibi ndavuga nyine ndavuga generation en general ntunyange
ibimvuga no uravuga icyo cyose muhiya nyine oh erega nawe muri showbiz akera nawe irimo kana nzamure kuraho umuriro ushakunde ese wandasa iki ko nagihari ngewe uzuvuga ngo wenda muri studio urumva nakoze imiziki nyikora nabi studio singa nagute si twavuze ku erega ni byiza ijyamo abantu batarenze babiri nta naho uragire reka mbivuga imbere y'abanyarwanda studio kwipanga akazi none si ijyamo abantu banga hari mbayimo korari tuzayikuzanye ntago hajya vo korari ariko studio yange umva nkubwire Sidanje nubwo ari ntoya mana ufite ubukene bwa studio kare ntoya iyo murimo muri yo murashyuhagana na vandara tero ugira wagakwiye kumusebera eh nese urajya mbyipanga aka bagaje yaje bubera munarira kwinjira yatse kwinjira yasha yari hagitse rinje biranga ariko umva nkubwire ntago uri kuvuga kugenge nkunde mera nkandi gusebya hanga mana ndagira mvuge yuko nje ntago nakwimena ndari kuvuga nkubwire ko niba studio yange ari ntoya ndabyemera yego nyine ni gatonya ariko kakoze ikorwa bibyimbye havyemo ibintu birenze kandi cyutarumba ari kimwanga muhira kugira utanye kuvuga amagambo nje nubwo ntago na studio kome narakije nkora ama studio yabakire arenze ira studio yange mu producer bo twakoreye muri jeje rasimwe nta numwe ufite studio nkiyo mfite ubu ngubu ni ntoya ariko ndayikunda kandi ranantunze mana ntago nsaba iki kintu cyumve neza niba mbasha kuba nabaho ko mbishoboye studio yange ari ntoya wishaka kwinenga ahubwo uruka nyumva nk'uwasho mvuga ko ari musho bize ya kera utangiye kugira uzana amagambo turi kuri reka inzeye mana wishaka kunyera ku ruhande uyu nguyu reka inzeye mana reba jenoside yose abantu bakuriyemo bose bashyira mu kintu bita ngo akanyenyeri kavuza ubuhuha n'inzara iteye ubwoba usibye kuri aba ngamba ndavuga barimo barazana amagambo urumva niyo mpamvu uri kubwira ibintu muhire ucukumbure neza urebe ahangaha hajemo ikintu bita ngo coach gaeli uyu nguyu sinyifata nk'aho ari ibintu bisanzwe coach gaeli akimara kwinjira ahantu mu kibuga ibintu byameze nk'aho bihindutse byose urabizi neza ko akanyenyeri kavuze ubuhu niho arimo aravuga amagambo simvishe de nkumvishije ndi kumwiza ari kubwira ngo kuki uhamagaye uyu muntu bita ngo prophet Joshua Joshua akora iki ajya bavuga ko ari umusika muri yo oh ngiye ntarakubwira imiriro yiwe ngiye nkubwira Joshua ngiye maze murese w'umuriro aka kanya tubibona prophet Joshua uyunguyu uyunguyu Joshua ntabwo ari umukongomani yego si umukongomani Joshua waje mu Rwanda ahangaha urumva acumbikiye n'umuntu si ibyo bakoze inkuru naza kuyinyomoza urumva igihe avuga ngo ni umupasitori akajya gusukura ahantu ntabwo byagaragaye bakamuhondagura induru zikavuga bagatangira kuzana abantu banuza ngo bakabakamira nyuma y'oya bivuga amagambo aba ngaba ba DJ Bobo ntabwo bagiye kuyakana ba Kejo nibo bahaye amafaranga iyo miriro ntabwo nyizi ntabwo nyizi bagiye ku binyamakuru bose ntabwo bagiye za 3D TV ba exidira barimo bose babatamitse amafaranga wenda reka ngushimire da wewe waciye muvuga amagambo mazima ese sinase mbanyomoza ese mbanyomoza nabyo bibi ikibazo nyirumva nkubwire icyo ndi kubwira ahangaha aho bose ari kuhagera avuga ngo abagenda bazamuka ahangaha bose uyu nguyu uri kuvuga ngo ni ko kigaye ngo prophet Joshua uyu ni amagambo ateranye no mbita ngo uyu nguyu bita agasuku bikarangira kugira ngo gasuku acece ko bamukandi akanyenyeri bitewe n'ibiro yari yakoze yagiye guswera ahantu umukobwa wundi yateye inda ahangaha mu Rwanda muvuge nawe bafitanye umwana woko ahubwo niba Joshua ubizi neza amafaranga ujye kubona muri za James Comedy uzi uyameneho ugiye ntange nkwereke ngiye ko ngiye ntabwo ndi mwiyereva mana ubundi nkunguru nka Joshua umunanyijeho sinahindi kuri ibyo bintu se wari ubivuze nyine gushaka wenyine uvuze ibyo ushaka kugira ngo urengere abantu umva ngenda babaye reka rero ujye kubona ubone rakinze imana amufashe amujyanye mu kiganiro kuri versus muri RBA saririmba hari abana ingero n'ingero ahangaha mu Rwanda zanze kugira ngo zikorerwe promotion imiziki yabo n'abasabye kugira ngo bajye hari ahantu bumva ari inzozi bitewe n'uko babona kiriya kigero kimeze nakubwiye ko nahari ahantu bamukine hari ahantu ni umwe mu bantu bakinira abanyamakuru benshi ahangaha kugira ngo ajye ku binyamakuru ndayitse ku iryo zina bita Gukabanda na Jado nyiri Isibo TV ndaryitse iryo zina njye ntabwo ndi umunyamakuru mani sinjya n'imboga bro muhire ubanza wumve neza ibintu ukuntu bibabaje reka inzu y'imana amaze kubona ko abantu bose nka ba emerene urumva bamaze kwipanga mu matimu aba ba jarasi bamaze kwipanga mu matimu abangaba ba cita bamaze kwipanga mu matimu urumva abangaba ba sebe bari mu matimu nuko abona afite ama youtube ameze kuriya bari mu matimu abangaba ba filipita bari mu matimu urumva abafata ku mavuta ya matibu urugaju abo bose uri kubona ahangaha n'abo bamuremba bagiye hanze bo bari mu mucyo bita amatimu aba baje bagiye muri timu ya badiramu yahuye rugikubita
urumva nangira kumiranga nkware kukuntu showbiz mu Rwanda anga yababaye narakinze imana burukuna bigenza ashaka team ajya makanda ari kuri televiziyo RB imuhama faranga renze mana ibyo norubizi aragiye ageze kuri RBA haje umuntu wa mbere na breaking nguranga ikuntu umuntu bitade kati babarao byageze kumufungura kinze imana aragarama biramunanira sinkwangara kinze imana uro muri hudu urabizi neza bikora kugira ngo ture ku rutwa indura showbiz nyarwanda urumva amafoto umuntu bitango bise popularity tangaje gutora Josiane Miss Josiane amafoto ndo yatangaga ibintu byose byabanga dekate yageraga mu Rwanda anga ndo bitangaga ngo ni kamaro kabe kamaro uriya yarana kandagiraga sarana arinjiraga cyese kamaro yajyaga mu Miss Rwanda yagikora itangazamakuru niko numvise abone baraga yabangaruka amambira ngo ngono yingu ngende babwira ibintu ubusungu buyaga imana zikinaga rya bintu yazize kwerenze gutanga makuru de kati nago ese kishyira mu munyongo utukura amagambo muri ya TV show none nabonye yizungu ya Kanega TV ende yago ahubwo no muntu urimo kugakoresha uri kwa prodinga boros eh no muntu wipanza akazi yese ivaga akazi akirika yafunguye cyane bimaze kugira ibumbe benga eh yago yarajya kuregerera zina rye aramufungisha big man shata big man shata ukura bibi uko nabonye afunga umutwe kumufungura kuri sha muragegira muragegira mpaka uramu nzamuke mu miranga bigeze muri RBA bahita mupaga akazi muri Miss Rwanda siyo wapagaga amajwi hariya nako ibintu byo vanga ajye kuba MC hariya se mwabibonye birarangira mu kanyenyeri ka kande kwa mu desport ngo bitangu dekate none bigeze aho ngaho haza umukiri ta coach Gaeli adahuza no bitangu dekate babarao kubera ko dekate yatse amafaranga coach Gaeli biranga urumva kandi babantu bahuzaga barake na dekati bahuzaga bigeze no kuri godiva na kuri wo ngo mutanu ngo dekati biranga urumva nubwo byaje kurangira wo ngo dekati amaze kubona ko bidashoboka kugira ngo ashyira hasi ry'abantu ashara na kira kindi kira kigodifada stupid niga nakubwiye ibigano je mwari bonye hano ejo bundi ndi kubivuga bira bintu si cha kubigara ko na bose nabakongwa mana urumva mana uyu Lucky abonye ko bidashoboka mana yaragiye yitwanga muri team ya Bruce Melody kuko araje mu mukiri nyine coach Gaeli niba mbeke mu Rwanda anga ninde muntu watangiye akavuga ibintu bya team anga mu Rwanda atari rakenze imana na wonde riko sirakenze imana avuze igihe rya team ni nawe rebya byo bikurura arabikuririza ba team akaca bayipanza akazi urugamba rubatangiye the ben nawe ashatse iki niki muzibuka neza ikiganiro wo bita muyoboke yakoranye n'umuntu bita ngo urumva ba team akaca barimo arasejya the ben kukurabizi neza ko The Ben urumva nako arimo arasebya Bruce Melody kukurabizi neza ko The Ben buri amakuru naje gukora nuko naje kuvumbura ko kubura n'umuntu bita ngo The Ben n'ubita ngo muyoboke na namasezerano mafitanye imana ntaga managing nta kontra zihari nuko ipanga akazi ngo numu manager w'umuntu ngo numu manager w'umuntu man mite nchimangira iki kintu ngewe ni mumakanye ngewe mite ngubwira ko man kwanza na urahanga ubihakana wari uhari nabyo bintu izo shop bizya kubahanga rakinze imana ibi bintu byo kuvuga ngo amafaranga yinda ninda mu byo bimubageza mu Rwanda bamushyize muri team ya coach Gaeli cyabamuturumbuyemo rakinze imana se ubari kuri pourcentage nk'abandi bantu arimo se ahubwo nta urimo nawe yagiye mu kwipanga akazi nk'abafata ku mavuta nabarigana ugaju nabangaba batayikuni man ibaze kugira ngo uje kubona umuntu nka rakinze imana wakoze kuri RBA ari kwipanga akazi kamwe k'amafaranga na tayikuni bavuye kuri aptene nawe ibyo bita ngo uyu kigiriga kiki okay jd sinaje mikubwira ibintu nkubwira ukuntu icano uptrend bayibye urumva nkabivuye ku ruhara babyiko kwaramba mukavuga ngo ndi umugome ngo bantu ngo ndi umugome ngo ndi gusebanya none muri kujyana mwibona aka kanya urumva yihagurukiye ubwe none 3D TV amuhaye ikiganiro bamuhaye ibiganiro asiga kina amafilimi sumuzi muvuga izina rya ariko uyu mwana ukuza guhera mu kizuru wakora ndi manager ke eh nuza ninde nuza Benovio nuza ambwire ngiye nako nyamvuga abantu bipanze amati Benovio nta kintu mfa nawe azana bimenye neza kandi nge muntu wabivuze Benovio bimenye neza nge muntu waje uvuga ibintu kicano bayiriye kandi bari bayiribye tazaza mumfa ngamagama nge mvuga ibintu nabivuga amatavuga ngo ndi kwanga abantu ngo ndi kwijuka ibintu niko kuri ko ari guhari nta kuri kuri ko ari guhari muhi none urakinze imana kakanya byarangiye nyuma yo bamuturumbuye muri coach Gaeli atangiye kugenda atanga amafaranga ku bantu bose baramuturumbuye
Twitter irahagurutse iricaye baravuze ngo ibi ntago bishoboka. Mani Twitter urabizi neza ko umuntu yasuvuze ko tigare neza. Baramutamika. Hera kuri Didiman. Uyu guna kubwiye Didiman wipanze abantu bambaze ngo Didiman dufike ko muvuga nabi buri gihe. Didiman muzaje n'umurewe kizura koreramo. Ngo uyu ni umu DJ wa hehe ngo nkorera crisis ukore yenye n'indirimbo mix ugeze ukuba. Ngira mix wakoze Didiman. Ngo ya crisis cyangwa uno mix uri ukora mix aho Godfather. Iriga mwicanga mushaka kugera muco mujepatizing abantu yagubwe ari yagukira avuga ati abantu bari kubona hanga bari gotera amagambo nta rwango bafitanye kandi niko kuri nta rwango bafitanye ahubwo ni kwa kugira ngo team ya DBN urumva ijya hasi cyane kobera ko team zirejuru ni ya Decati no bita Godfather muri entertainment nyarwanda si tunabivugana ibyo bintu amagambo menshi mwese murabizi ibyo bintu muzarebe ibiganiro ama space yose abanga ni Godfather wa hostinze Decati bari nyuma mu kizuru yitsimbyemo urumva Muyoboke wa mukanda akanyenyera gahita manuka akavuga ati bimeze bite. Kubera ko bazi uko ngari umuntu ngo wa DBN. Ayo ni amakuru ngenda nkora ku muhanda yuko uyu muntu bita ngo manager bihe byose nawe bamukande. Yese yabaho atubundi. Yese ko nesa aranisha. Chadina ni na wala. Arahaturumba. Ibaza ariko kugeza ahantu umuntu urumva. Nkamuyoboke yemeraga ko rikosa rikomeye cyane akavuga ngo arashaka kugira ngo nawe coach gahera mu kandi kandi ari umukire umukire ngariko ngo reka tubateranye twe dukurema yacu ibaze kugira ngo muyoboke nawe yipanga akaza avuga ngo bamukandire kandi ari umu manager ngo coach gahera none n'ikigega bavoma amafaranga aya makuru mwari muyazise nibya Kigali Universal nabyo byaragaragaye ebye bya kigare vazi ngo senga bakire baje bapanga mahari sinabivuze se mukanze abakambaga ngo ndu mwanzo w'abantu ngumvuga ibintu tari byanyabyo ko kigari ra kigari vazi ntagariye mu bimenye neza iranize shita ngo business share guhuza ibikorwa runaka urumva nagiye mi breakdowninga nabivuga nga mukavuga ngo ndi kigo ryingo ndu mugome urumva mugere mujya gushaka tete z'abantu bose bahuriye gusa ariko urasanga amatima amagera ko ra business arwa nanga ni nayo amatima agenda huwa Nesa so yabonye so ntago yabonye bay posting. Yego. Ndiko kuri mana ntawe nyumvuga ibintu mbeshye ngiye. No no usanga uyu muri tariki nzeye mana rero nyuma yamaze kubona yuko Twitter sima agenda bakandisha. Guhera kuri ngu Decati kujya kuri Godfather abose bagenda babakandira. Abona yuko bagiye kumukandira barabyanga nibwo agiye gukora posting ikintu hari avuga nabe umuntu baramuturumbuye. Hariya bamwandike ngo ikintu wayibonye neza. Rakise. Yee intermission ubonye ibyo nkinjiramo neza intermission yego bamwandike guke umuntu w'inkonkobotsa turuki yo hejuru ni umuntu ukoresha Twitter ariko wi meeting wampeti ukoresha ira Twitter ararenza arazwe mushaka kugira nk'ari umuntu utazwe rakise yasubiza umuntu utazwe uzamwandike reka gusubiza wowe kuri Twitter yansubiza ariko mwandi wese ko n'undi wowe koze ubujura mu gihugu urazwe ndakubwira ngo urumva Iki ndi kukubwira ni kingiki. Rakinze Imana warasebye. Urugwaga uri kuvugira abantu ntago byakari kuri level. Urumva? Ndi kugira ngo kire ku mashyinywe reka abantu hangamwe agwe kuri rwego rumwe. Urumva? Nyuma yaje kureka bora Philip Tebatsi ibintu bingana kuriya. Wenda nawe uracyaraho ngaho uri kwirika ukwinyweraga kwa mu biryogo. Urumva? Umuntu wacu yatwubakiye umuhanda nta kintu bitwaye uragenda ukicara mu muhanda ukinyweraga kawa. Ariko pay attention. Ntago dignity yawe ukemera kugikwa bira bintu. Sinje umuntu mwaje mukavuga ngo nta discipline ngira. Ngo ndatukana ngo nkora ibiki ngo nago ngere discipline ngo turabantu ngo bavumwe muri karitsiye ngo karabwe nginyamiramba ngo nta muntu muzima aba ubwo narakibu mushyire mu kizuru rero intermission ubu nayinjiye muhire ngena maze kujya intermission umuntu yifasha arandika ngo bagira ngo ni urukundo rero ngo kagire nyoko na batina nyoko ageza ate atina nyoko arasatuye Nore ka twibaze. Ubu ngubu kwa kuvuga ngo tsweza abantu banyina ngo ba mama urumva. Umukiri w'umuka ngo badufashe badufunge muri kudusubira ko dufungwa. N'abanyamakuru mwita kare abanyamakuru bakuru ubwabo. Bitewe n'akanyenyeri kare mukaravuza ubuhanga mu Rwanda. Nabwiye ko muzajya kubona mbona abantu maratera n'ibyo mutazo bivuye. Mujye ko n'umuntu yemera kuta mugenzi wenda kumwica. Gashabundi nago ngeze ko rukuntu urumva ikiganiro. Uyu munyamakuru bita Emirene nyuma y'urwango rukomeye cyane afitanye no bita ngo The Ben
cha de Beno arahaba arahababaza cyane ibaza aho yagiye gufata abanyamakuru uza abanyamakuru ari gukoresha naho no bungubu yagiye afata Casper uyu munyamakuru avuye kwishisha bamuhaye kontari ya miliyoni bamuriftinze bitewe na boss wishisha wamuzanye wamuhaye akazi kagiye gukora kugihe urumva na yantu tuyeta ikuntu tagiye ufinyuma ya de Ben iri kwipanga akazi ari nayo yagiye kumbesha ngo de Ben gagiye gushinga studio urumva mbabwira amakuru abantu bagende bahambira mani y'ubugorye ntago mbesha akambwira ngo urumva ngo bagiye gushinga studio ngizazifata urubyiruko ngifasha urubyiruko de Ben ashinga ifasha urubyiruko nawe akeneye kugira afashwe ariko kwa kugufasha uri umunyamakuru hasi utazwi no kugira guha akazi ni ikibazo uri kwiri gufata ubugambo kavuga ngo uri umukomedie ngukora ngoya ndavuga ibintu byanya byo singe ngira ibanga man urumva mu bintu meza nka ushaka kugira ngo umenanse urubyiruko ibitekerezo dufite ushaka kudukira hasi ndaza nka bivuga imbere abantu mujye mwimenya niyo nagenda muzamenya ikinjanye urumva uyu nguyu tycoon ibaze ko de Benema mbwiye ati mwe muze mujye wanje wagiye kubona none ujye kubona uyu nguyu buta sha Fred none ngiye kumuza musoni mwene wanyu Fred musoni ese aracyakora ku kwirini uzagende mubaze singe nsinja kumena makuru uzagende mubaze banje yemerewe ukaba ari gusinda nako mbikubwiye urumva ndabikwimye wajya kubona bonemo rakora ibiganiro ajya gukora nga reversal akajya hari ahantu wabonaga ari uturu tworoshye nyine wajya kubona kona rya connection barimo arahurizamo cyane kugira ngo niki kandi ubizi neza ko yemerene nabo bidahura ariko musoni yemera de Ben ariko ibuke neza ko adahuza n'umuntu utayemerene kandi ni boss wabo irakontara ntago ari yabaguhaye waruranga kuri Maisha Entertainment ugiye wemera ibintu byaba hari impamvu byabaye umuntu bari kubona ko amafaranga arimo arabura ibaze bwa burozi nakubwiye bwakuriye muri showbiz ya kera mukura amafaranga aba ba DJ aba ba drama bose baza mu Rwanda bakagita bakagenda urumva hakaza abantu bakora ibikorwa bya danje mu Rwanda hangaha mana bashora investment urumva kugeza ubujya kuvuka umuhanzi nyarwanda murakora icyo bita ngo guheha abakecuru gukupa kupa ku mihanda mana ari umuntu arukuye kuba yakora konta ese ungumana kuki mutagera umutima mwibaze ngo canina ni nababahe abantu nka ba order pass babahe ariko ngo bagiye kuturekura umuzigo mu minsi mike baraza kurekura nyina kora ko bamaze kurekura bavuga yuko urumva ngo umuntu uta ngo mu yumbuje mingasigaye ngabakinira agiye kwakubita umufungo bagaruke bagaruka akizukuru rusazimana uri gutungana nanjye hanga turi kuvuga wambutse amazi ugiye bagaruka mwe wowe ko ntubona no wavugishukure ntago wagaruka ngize ute wowe ntago wagaruka mana ngize ute wowe uramuse wamuse amazi ukagenda eh ikosa rikomeye n'abantu batanga visa bazabyitondera mistake uko ukirinzira ku uriba ni ibintu bidafite bitari na hard na software aziba kaburansebeje nyine nsebya nyine ariko nokurya ngo utegure mani wumve neza yuko abanyamakuru ko nanga nyuma kwipanga amatimu hari bamwe basigaye bari hasi ejo ndako mwaje kora ko umuntu itadopuja ragusa rasakuje ngare muri timu y'umuntu ngo runaka abandi muri timu runaka ibaze none uwo mwana wo muhanzi uko ndirimo idafite nabantu bakureba urambwira ukuntu uzajya kwaka ubufasha aba bantu barimo baragigira n'abameze gutya uzaca hehe ikivuga ngo kiraharuye harya ngo nitambarare genda utandaraje bisakugiye genda utandaraje ngo nakakubwiye niba utakumvishe nabyumvishe genda utandaraje none akakanya uwo bita ngo rakinze imana amakuru atangiye gusohoka avuga yuko ngo bamuturumbuye ku kinyamakuru yavuna icyo gihe cyose bikarangira showbiz igiye kumupfaruza hari nzumva rakinze imana nzero bakakubize wowe iki rakinze imana igira inzu eya fite inzu yubatse mu Bugesera sha ubwo nagiye kubamo rero ariko ni haba iyi kafese iyi kafe ye iyi mubonye kuri kafanga yaje gukora iki abaje gusura famiye y'iwabo gusukura umusazi abo se sinakweretse sha kagati mba mugize ukuri yo mugiye kugiye gukora ibintu kavuga ko mwagiye gukora amakontara y'amamiliyoni 100 mu Rwanda nga ugizagira ijya kwazemo ikinege urumva azabikubwira neza ngo kontara ngo harya ngo mwasinye za miliyari ngo muri matima arenze twa tumutima yakavukira ntare binatwe ipanga kazanga mu Rwanda mujye mugira abantu bada ngo mwasinye mpamvu nta mafaranga arimo hari ahantu mujye mureka kubeshya abantu tujye tubwizanya ukuri niyo mpamvu uri kubona ibintu byatangiye kugera kuri yarakize imana kuvuga ngo ugiye kubwira niba ashaka bamwirukane wowe simbyitayeho gusa ariko yuke neza ko impamvu byose biraba narabivuze mu Rwanda
nta showbiz hari ahanga hari intambara urumva uwipanze akazi baramuturumbura ubufata ku mavuta ari hehe ntago ari hafi kujya mu rukiko ubwo nago yenda kumufungisha nago meze nabi reka makuru nyakije teneza fata ndaje nkuvuge abantu bakigese ni benshi byahatari nge si nipanga kazi nge ubwange narifashe mpamagara umunyamakuru nako umwe mu bahanzi urumva mana ni manager no puja kwanza reka muvuge nta nibishaka bitiye byagacisha urumva nge ubwange nagaje nandi kino puja senye makuru akakurya sine urumva z'icyo akakurya sine mani yandiye sine y'umuriro hafi yo kunturumbura giye cyabonye hari kimwe nuko nari gusanga nge bakeka ko ndi mu rwango rw'abantu anga no puja ndabyihakanye imbere y'abantu nge nubaye ibikorwa byawe ntati mu ngemba rizwamo kuba nakwandikira hariya no kugira ngende kuri twakora icyo bita showbiz nk'umuntu ugaragaza nkaho uri mukuri niba utangira tukuri kwa bare ngende azamvuga ibyabaye ubwo ngubwo nawe nago uri inosa urumva njye mjye mbivuga ibi bintu mujye mubimenya niyo mpamvu nakubwiraga ngo ejo buri kiganiro agiye kubona kirabaye ntuzibaze impamvu agiye kubona umuntu asikaye tubira bintu bamuvuza iramiriro navuze ko nazongera kumuvuga ariko reka mbivugeho urumva ibiganiro byigenda bimeze nk'aho bigenda bikatakata amagambo agenda bakatakata nabo bagiye barekura imiriro ahantu hakomeye ugasanga umuntu bari bagenda bavuga ntago bashaka kugira ngo mutomore neza bamuvuge ariko ugasanga amagambo ari yavuze yarakomeye urumva niyo mpamvu ugiye kubona bira bintu byatangiye byahagurutse rero ngo The Ben ngo induru zavuze ngo sikaye tunguye mikoro y'umuriro ngo wambwiye ngo yivuguruze ngo arivuguruza ni imbaraga z'akanyenyeri kariya bro iyo mama wawe bayisonesheje uraza ukavuga ngo yanapfuye ukabyemera ibyo ngibyo mushaka kubyemera muzajya muri wowe bita batima kaca niwe mwami w'ibyo bintu mu Rwanda ngo nafata ku mavuta sinzigera mvuga ibintu bakora ibyo bakoze birenza nakasa mutwe muhi saba imana nawe ugera bagukandisha aha nge saro wangandira nyine ngo ko maze kwidarapa warasebye kwikomereze sha muhire niyo mpamvu uri kukubwira ngo iyi showbiz mu Rwanda ngo uri kubona imeze gutya nta busobanuro ifite raka inzira imana uyu nguri kuvuga niba ashaka ibamwirukane ariko ngewe ikintu navuga ni kimwe mbere yuko mujya kumwirukana raka inzira imana murebe na achievement yagihereza ikinyamakuru cyanyu raka ntabwo ari umuntu wo kwirukanwa gutyo gusa mubaze amenye n'impamvu yavuze ibyo bintu asundira byatuma byaba ngombwa kugira ngo yirukanwe ubundi raka inzira imana byatuma ni repetition ni bad repetition nimujya mutureba mujye mumenya yuko ntago twe turi ibiragi reka inzira imana arimo ararengana bitewe nuko yakuriye ahantu habi nawe arimo arashaka kugira ngo atere imbere kandi yanze kwijandika muri bya biryabo byo kugira ngo baterane mu bibura ukaba aragisoje ngende uko ngende